mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane ahumurane ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane. Sema haleluya. Amen. Karibu. Twongeye kandi gushimira Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, Imana yatugiriye neza, abo twabanye ejo tugatandukana, Imana ikaturinda, nta gikuba cacitse, abantu bakabongeye kugaruka. Ubwo ni ubuntu bw'Imana twagiriwe, ntawabigizemo uruhare. Turabishimira Imana, Imana ishimwe. Turashimira kandi nanone abashumba badutumiye rwose ko mukomeza mutwakira, niko natwe dukomeza tubashimira. Dushimira n'urubyiruko rwafatanije n'ubuyobozi bw'itorero, bakumva ko twaza gusangira ijambo ry'Imana. Ni iteka rikomeye, kunda kubivuga, ni by'agaciro kanini kubona abantu bangana gutya ngo baraje bicare basangira ijambo ry'Imana, noneho ukagirirwa ubuntu bakagutumira. Ni ikintu gikomeye. Turabashimiye cyane cyane rwose, kandi tubishimira ku bantu bafite ishami kuri Bishop. Ndibaza ko byangora kutanabitaba, buriya hazaba ahantu haba ikiraro kikagutuma wagera naho ushobora kugera. Bishop kuko mubivuga ni umubyeyi wacu twese, ni umubyeyi mu mubiri, ni umubyeyi no mu mwuka. Turashimira Imana rero kuba nabo baje na muzehe hariya duherukana mu minsi ishize, n'abashumba kuba mwaje by'ukuri turabishimiye, turabanezerewe, nanjye ndabakiriye, murakaze, n'Imana ibaheze umugisha. Nishimiye rero no kubana umukristo wa Zayoni hano, turaba Zayoni twembi. Muvandimwe ndakwishimiye, urakaze, Imana iguheze umugisha. Mbaye kaze rero uriya musore turi kumwe, turagendana kubwivuga butumwa. Nkunda kubivuga, hari abantu bamwe ushize bavuze ngo kugendana kamera y'ikamera. Narabivuze ubushize, yaguze umuntu umwana muto ayigura $2,000,000. Arambwira ngo ngewe icyo nshaka, ndashaka ko uzajuja hose nza mbona ico cigisho, nico niguhereye ukazayisiga tituzohuza. Urumva rero kugendana si ikindi, si kugaragaza ko turi bitangaza, ariko twashatse kugira ngo tunyure umutima w'uwayiduhaye, ejo atazagira ngo none narayigurishije ni amafaranga. Ico gituma kenshi nigendana kugira ngo umutima w'uwo muntu n'abandi babigirireho umugisha. Nawe ndamushimiye kwitanga, twakira n'abari kuri uyu murongo w'ikoranabuhanga. Murakaze, Imana ibaheze umugisha. Tudatinze rero, dufite ijambo rivuga ngo kongera kubakwa n'Uwiteka. Kubakwa n'Uwiteka, Imana ikongera ikakubaka. Warasenyutse, ubwo havuze kongera kubakwa n'ibyasenyutse. Reka tubanze dusome, hanyuma uwayoboye gahunda yavuze ngo mbe nkubicamo gato kugira ngo tugere aho turi bugere uyu munsi wa none. Yeremiya 31 n'umurongo wa 4. Haravuga ngo 31 Yeremiya ibice 31 n'umurongo wa 4. Petero wa mbere, urwandiko rwa Petero wa mbere ibice 2 n'umurongo wa 5. Naje kongeraho kandi ikindi cyanditswe cy'urwandiko rw'Abakorinto ba mbere 3 n'umurongo wa 9. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isiraheli. Uzongera kugira amashako yawe, kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Rwandiko rwa Petero wa mbere bice 2 n'umurongo wa 5. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka, n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana kubwa Yesu Kristo. Korinto ba mbere, urwandiko rw'Abakorinto ba mbere 3 n'umurongo w'9. Aha turaza kuhatinda. Kuko twembi Imana ariyo dukorera, namwe
mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo. Mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo. Bakorindo ba mbere bice 3:9. Ejo nimugoroba twatangizanyije tuvuga ikintu bakunda gukoresha ijambo kongera kubaka. Ni ibintu bifatika. Ni igipango cyasenyutse, ni inzu yasenyutse, ni ibintu byononekaye bakongera bakabyubaka. Kugira ngo tugaruke neza tuse kumva mikrofone iraremereye kuri kw'Imana. Kuragira ngo ndasoza nk'iyifite. Bahati pe. Nuko kubera iki haje mwiri jambo nimugoroba narabwiye ngo reka twigane abatoye iri jambo. Hari igihe abantu bafata ijambo ntibamenye uburemere naho bikomoka. Haje ijambo kubakika kongera kubakwa. Kubakwa iyo iryo jambo rije haba haje ibikoresho, haba haje umwubatsi, haba haje za fondation, haba haje. Noneho rero tuza gusoma hano muri uru rwandiko rwa Petero wa mbere havuze ngo namwe mwubakwe k'amabuye mazima kugira ngo mube inzu. Kugira ngo tuze kugera ku bintu neza no kubanza tukamenya ko turi inzu. Noneho hano naho Paulo yandikira Abakorinto ba mbere igice cya 3:9 havuze ngo kuko twembi Imana ariyo dukorera ngo namwe mukaba umurima ngo n'inzu. Nuko noneho muze gakundindiraho kubera ko tubaye inzu ni sawa. Turebe turi inzu y'amatafari, ni ibyatsi, ni ibiti, ni amabuye, biraza kudufasha. Nimugoroba tuvugana y'amagambo. Yeremiya, uhanuzi igitabo cya Yeremiya gifite ibice 52. Ariko navuzemo ibice nka bingahe. Iri jambo ryaje habaye iki? Imana yagiye kubabwira ngo bazongera bubakwe, hari habaye iki? Hari habaye gusenyuka. Twavuganye ko Yesaya yahanuye arahanura nyuma y'imyaka 60 Yeremiya nawe aza guhanura. Ngo aze guhanura ahanura Abisiraheli baranze Imana. Nibizo turi buze kuganira. Isi mu ndasenyuka ryari? Iyi nzu y'Imana isenyuka ryari? Noneho arahanura aravuga igice cya mbere Imana ibanza kumubwira ngo ninje nakumenye utarabaho. Ndagutoranya kandi icyo nagutoranyije kugira ngo ube umuhanuzi. Twakagombye kumenya twese iki Imana yaturemeye. Ni kwijambo ry'Imana rivuga. Nimba Imana yarabwiye Yeremiya ikamubwira ngo nakumenye utaraba urusoro, niko natwe bimeze. Gusa ikibazo dufite ni ukutamenya iki Imana yaduhamagariye. Ariko buri muntu wese aragifite. Imana ndi yadutumye ku isi gutera ibiti. Byari biriho. Ibiti se byari biriho suko abantu babitemagwe bakabimara, bamara kubimara bakanje gusura gutera. Tibyari biriho. Yadutumaga gutera ibiti bihari. Yadutumaga korora amafi yarayaremye. Sa abantu bayarovye bakayamara, abantu bagasura bakiga uburyo bwo kuyashiramo. Erega nacari kita ukundi ibi byose mwamubona twatuvuga. Imana ndigeze idutuma ngo tuse kwiga ubwagoronome ngwitwi no gutera ibi. Byari biriho, byari bipanze neza, nta kibazo byari bifite. Isi yari ifite ifumbire yuzuye. Aba bose baje kwiga bakiga iby'amafumbire nibyabize ubu nyine kuko ifumbire ryarashize. Ubutaka baraburimye burashira bati bashaka ifumbire. Titwaje guhinga. Ndabivuze. Imana ntigeze tutuma pi. Ibi
ako sinzi ibintu bije kera ukundama imana yamye ituremana ubwenge bwuzuye sema amen. Imana yaturemanye ubwenge bwuzuye nta mashuri yari ikeneye. Amashuri yaje nyuma yo guharika kw'abantu. Yakenaga amashuri yige ngo twigike. Yaraduhaye ubwenge bwose. Umunsi bwira umuntu ngo niyige inyamaswa ngo azita amazina. Aya mazina yose turimo kwiga sayo nani yise Adamu yise hazagira uzana irindi. Ngo bakomeye inyamaswa zose ziswe kera. Turimo gusubira mu byo umunyabwenge Imana yashizemo. Ese turacyari kumwe? None ngo buzuye ubwenge. Ako mbanze mbabaze nyine. Mwibaza umuntu wakoze indege wa mbere yabyigiye. Uwakoze ipiyano yayirebeye. Mwabanje mugatekereza ubwo bwenge bwamuhesheje bwavuye. Abandi ko barasigara bayiga bakazana kataloge yayo. Kataloge wayizanye kataloge n'umuntu wayikoze bwa mbere yabukuyeho ubwo bwenge. Subwenge karemano. Baza bazamura ibitugu ngo baragize bagize gute? Badata bageze bacimanza batarize habano agasoro urubanza nageze mbabona umuntu akavuga yicaye yategereje akavuga yarangiza undi akavuga akarangiza yarangiza agakubita inkoni hasi agasubira muri zo umuntu yavuze wavuze gutya ntaho byanditse nta rupapuro ni mu mutwe akabipanga agasubiramo uyu nguyu nawe akaranga akavuga simvuze ngo tureke kwiga nico Imana yari yarabitanze kuko Imana izayideburiye iyo hayibona ibintu ndakundi izitanga umurongo yarangiza akamuna ngo asinzwe n'iyi ngingo taho yanditse ta gitabo yanditsemo yarangiza akavuga ati uyu wewe uzoshake temwe bageze babita ngo nabadimu uzozana umudimu ngo nyuma y'umudimu ngo niho urubanza ruzocika badata. Sinzi uko ngiye muri ibyo ngibyo. Uzi icyo nari nkivugiye twakagombye kumenya icyo Imana yaturemeye. Yaramubwiye ngo narakuremye nama nkugira umuhanuzi. Yakugize iki wewe? Kwa agronome. Yakugize agronome ngo wakarere kandi ako basha muhuye n'ingorane mwahuye n'igihe kibi musingi bora ni nani? Nuko kandi wambuye reka nsubire muri ibi bikeye ibigize inzu niki navuze ibintu bigera nko kuri bitanu kugira ngo tugera icyambere twavuganye ko inzu yose igira uyubaka inzu yose igira umwubatsi. Twebwe kubera ko turi inzu y'Imana tugomba kubakwa n'Imana yonyine. Twasomye ibyanditswe abatari bariho twasomye Zaburi 127 n'umurongo wa mbere tanga ibyanditswe niko kwiza reference. Icya kabiri turavuga ngo igikomeye ku nzu ni urufatiro. Inzu yose ikirugize ni urufatiro. Ni ukuvuga ngo urya mwubatsi ni uzutanga umurongo w'urufatiro rw'inzu. Buriya inzu zitandukanye inzu ya etage niba ari 15 tigira fondation kimwe n'izi nzu ni hoya akwe nabonye namwe hano timoroshe hantu fondation hangaha twasomye Abakorinto ba mbere ibice 3 n'umurongo wa 10 kugera ku 11 ibisobanuro singiye gusobanura. Icya gatatu turavugana ngo nyiri inzu ni umenya ibikoresho yubakisha inzu ye. Nimba turi inzu y'Imana Imana ni ikwiriye kumenya ibikoresho ikubakisha yo. Isiraheli banze kubakwa n'Imana bageze igihe babwira Imana ngo ntidushaka kutwubaka ntidushaka timubishaka sawa. Niho twavuze Yeremiya ngo arahanura Imana namwe ngo babwire ko bazagenda imyaka 70 y'uburetwa muzababazwa imyaka 70. Haza kandi kagabo ngo gashike nako karahanura ngo ni imyaka 2. Mwumve namwe kandi nako karavuga ngo Imana niko yakabwiye. Nico gituma muri mukubona turi mu kuvuga uburyo ijambo rivuga hakaza ubundi bugabo nabwo bukavuga ngo nta kibazo ngo abantu nibitware gutya nta ngorane. Burahari ubwo bugabo
buza bunyuranye n'ijambo ry'Imana twebwe tukavagwa iby'Imana bitwarigiye. Haleluya. Niko Imana ivuze. Ubundi bukaza ngo ya nyaboneka abakristo bakwiriye kwitwara gutyo. Ubundi Yesu ikintu yigishije ni imyitwarire. Tukavuga tuti umugore akwiriye kwitwara gutya, umukobwa akwiriye kwitwara gutya, umugabo akwiriye kwitwara gutya. Twabivuga hakaza ubundi ngo umugabo kwiyambarira akabutura agatemera muri mvire nta ngorane. Mwamara ngo turabatoza birashoboka. Jewe no kwishuri bariya n'ababyeyi bacu nibo bateye umupira mbere, bakinye umupira. Nanje nakinye umupira ariko cyane mukagogo nico bageze bigisha byinshi, ariko gukina umupira bari barabidutoje birenze. Nari naranze ikintu kimwe, bageze batugabura ekipe ngo bamwe barakina abandi aho. Iyo bavuga ngo uruhande bakavuga ngo iyi ekipe ngo nugukora imyenda yo mu gituza. Kuva umve nari nkiri muto kuri primaire kababwira ngo nje uruhande rwo kwambura imyenda mu gituza sinduja. None nje wanze nkiri kuri primaire ukuno nokura umwenda wo mu gituza ngana gutya. Sino kuri kwima urufatiro. Ikibazo n'urufatiro. Ejo nimugorana nari kumbabwira ntibadata bageze baje gufungura kurya bagakinga umuryango ngo imfura ntizirira aho babona. Kandi benshi nibari bakijijwe dakata ubufura gusa ngo nibaza kurya bakarespekta kurya bagakinga. Aho ndaco mpavuze ndaharetse dore ko umuntu akunda kuvuga byinshi. Ariko ni gitangaza ndaharetse ndabyo mvuze dore ko abantu badakurikirana ibintu byinshi. Icyakane navuze aho rero aho narimvuze ngo nyiri bikoresha abakorinto ba mbere ibice 3 n'umurongo wa 12 nyiri inzu ni uzumenya ibikoresho yubakisha inzu. Icyakane twavuganye kuko nyiri inzu ni umenya igishushanyo mbonera aho inzu ye akavuga ati inzu yanjye isa plan. Ese ni plan ni usuvuga ngo inzu yanjira irakiranurwa gutya ibyumba 3 ibyumba 4 salo izabimeze. Sema amen. Kubera iki tutwanga kw'Imana idukiranura? Kubera iki? Ukuzubona warebe iyo miterere yawe uzubona ari Imana yagukiranuye gutyo. Ni mikiranurire y'Imana. Shaka ubutumwa bwo kubahenda nimara ngo mureko marashaka mu ijuru byanda. Ariko sinigeze ko abwira nigeze kuvuga iki ujemera gute ko muri senya gahoro ngwimbeba ngwihayirya ngo umuhine ngwihaye soterike isuka comportement imyitwarire yageze yirukanisha umunyeshuri wafashe amanota 99 bakavuga ngo comportement imyitwarire yiwe baka renvoi définitive ku kigo timubizi. None muri mu gushaka tubigisha tutabigisha imyitwarire amashaka tubigisha habe imyambarire ya gisirikare, habe imyambarire ya gipolisi, hariho imyambarire y'abacamanza, hariho imyambarire y'abapastori, hariho imyambarire y'indaya. Timubizi ko bibaho? None tubareke iyo tutabaretse mwabaye confondi meno tubigire gute tubikore wiki ko turi mu kwisenya cyo uraca umurongo indayi ica umurongo nukata gutya nayikata gutya meno hanyuma
mwaretse bakatwigana twebwe, mwabiretse bakatwigana bitwaye iki? Ibyacu nibyo byafo, nibyo byafeke. None tari sinza kari kaje usarire kankagabanya nuko asandi Imana kumfashisha. Kishushanya mbonera bla bla nimugoroba narabwiye ngo maze gukizwa Imana yarambwiye ngo ndaguconga nguconge ibuye baza barimena bakarimena rikarwa rikaja mu mwanya waryo. Sema amen. Uko ryo bari rikose rigacongwa riza ryemera inyundo. Tugomba kwemera inyundo tukemera umwuka wera kaduconga. Sema amen. Narumurwanyi nabivuyeho ejo mundi ugise twarahindutse yaraduconze. Sema amen. Yaraduconze iraduconga turemera inyundo irongera kandi iratwubaka. Haleluya. Iraducomeka ahantu iraducomeka. Ndavuga ngo ahangaha ni ukwiriye niba babwira umwuka avuze ngo no iki cyobo kimenya umukecuru, cyobo kimenya inkumi, cyobo kimenya umugabo, cyobo kimenya umuhungu, cyobo kimenya ntabwo kimenya abakecuru ngo ntibagashaka ngo babita abakecuru, abasaza ntibagashaka ngo babita abasaza. Birashitse none ese uko turagira dute cyari vanze buragutwaye urabyangira ubusa. Ejo nimugoroba nabonye umukecuru yambaye training yinjiye mu modoka. Training yakubisa amarori hano yayashize hano mu modoka sinza nkabye ndamure mukecuru we training wamye soka mu nzu wamuza winjira na training mu modoka. Daheranwa ndi mu guhomerwa kuri isi sindi umuturage umwuka wera Imana yampaye. Sema amen. Azayitegereza iyaneguye fini termine. Nuko reka niruke icya gatanu ngira ngo twavuze icyo gicujanya mbonera nyine namwe murabyumvise. Se kuki tudasa twari dukwiriye gucongwa twese tugasa twese ishusho imwe ikabimwe imyitwarire ikabimwe. Sema amen. Iforoma yakoze amatafari y'inzu azasayo kandi azangana yose metro zose zazingana kubera iki tudasa. Jewe sinabwiye nimugoroba muzehe papa wa mushumba wa bishop yageza ntwara kuvuza amashi. Navugije amashi intoki zigaturika akamaba ngo mushake mudaheranwa ngo sinsigara mwivuga butumwa kandi ikico banjanye gusenga ntabyo narinzi kaja kuvuga amashi. Nageza mvuza amashi abantu bose bakaza baramba ngo barebe izo mbaho babakubita naho ni jewe kandi kabigendera tukamara ibyumweru bibiri turi mwivuga butumwa nagiye kuvuza amashi kandi nazanta kazanezerwa nkumva ngiye guhoya amashi. None basuka tubabwira mutaramwira ariko hano nahabonye akantu kamwe keza. Rick Warren yigeze atubwira ibintu bine ngo biranga ububyutse mu itorero. Reka mvuge kimwe nabonye. Ese turi kumwe? Kivuge aravuga ngo nugusuhuzanya ngo nubona abantu ngo ko barasuhuzanya ngo iryo torero ari rifite ububyutse. Hano nakabonye kandi koko igihe twagiraga ububyutse twageze turamukanya ku musozi twagira amasaha 3
turamukanya tukuzuzwa tugahanu amandiko akandikwa gasobanura abantu baramukanya bakaramukanya bakaza baramukanya none ubu nyine usigaye uheza umuntu akaguha hano akagira uwibesha ngo noza kumuramusa ngo ambe hano uwo bubonye ico nani yabonye ako umuntu yoba afashe diplome afashe telefone akaramutsa umuntu undi gutya nk'abakristo twagize ubwenge bw'umwuka wera indero yarashize ngaja gusuza bishop ngo mufite za telefone ngo nimuhe gutya twarasenyutse tugomba kongera kubakika tugomba kwemerera Imana tukemerera Imana kandi ababwiye ngo inyubako ziragora imbaho baratema imisumari ikaza birakomeye inzu kugira ngo izamuke hazavuga inyundo niba dushaka ko Imana yongera ikatwubaka sema amen twemere byose iby'Imana idukoraho twemere inyundo y'Imana ushize twari mu kiriyo ndatangara pastor umwe aravuga ngo ese wari umuntu wari wamara icumweru ngo atarya noneho n'abandi nama mbona nyine n'abandi barahora ngo biragoye ngira Imana umunsi ukurikira bari nje ubwiriza akandi yo kanci yose no kareka gute profisi Imana impaye mwanya ndabaza ndese buriya muzamwemera ko Daniel yagize iminsi 21 atarya atanywa bati mukemera ko Mose yamaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa ati cyangwa muzamuvuga ibinyoma none uwamaze iminsi 40 afite nyina na se yaravutse afite uyu mubiri na Daniel wejo bundi ko bayigize none twebwe nitwe tutoyigira icyumweru kimwe icyumweru kimwe yambaye nkada kimwe gutya kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru narahebye ndahumirwa nicyo gituma ntambaraga timubona twageze tuma njewe ndeke kuvuga nigeze kugira ibyumweru ibi nibyo niho narangirije sinarengeje bibiri uzugera ahantu tubukivuga ariko ukazuvuga mu mwuka noneho kandi ico gihe ntuzugira imbaraga tazo kuko umubiri uzukorana n'umwuka none wamarangiza ukaza kukava muri uwo mubiri ugatangira kurya ukanywa warangiza umaze gufata ikirere cy'imbaraga z'umubiri ibi mwebwe muri mukubwira abantu ngo nibahunge ngo ntibaramutse umurozi twe bageze baduhunga ndakiranutse imbere y'Imana tawe bageze bita umurozi twageze duhura mu nzira akahura nani yageze agira gutya kamayitoratoza gusa nkugiye gutora nk'uduti akamamanuka yakarenguka nko hirya ndakubonye iyo uhagarara ngo turamukanye turere mwebwe tukimuka ngo urimutse ngo tukazubaramutsa ngo bazagutwara ngo umugisha wawe turashize kabisa no gusuhuzanya basigaye batugozaga abantu ngo bakomeye ngo ntibaramutsa abakristo ngo batabamara amavuta tayo bufite tayo turabo gusiga abantu amavuta none ngo barayadukuraho ese turacyari kumwe twowe Imana icubahiro Bwana Yesu asifiwe nyirinzu niba umenya ibintu ashira mu nzu ye hariya haruguru navuze ni Yeremiya 18:5 n'uwa 6 nyirinzu niwe umenya igishushanyo mbonera ahinzu ye plan ni Yeremiya 18:5 n'uwa 6 ibyanditswe bigomba kujaho iki narimvuze rero nyirinzu niwe umenya ubwo bakareka ubuturo bwabo erega umuntu azashobora kubureka ubuturo yabureka akabuvamo
abantu mubona banze kubaka bakabakura aho batubase tibiza biba ura magumashira parcelle aho ngaho gusa wamara ukasama barayigukura twamenye ubuturo uburyo babutunganya mara ukaririmba Zaburi ibi ni byanditswe nashatse mbanze nsobanura ubuturo nimara mbabwira itandukaniro hagati y'ubuturo n'icumbi. Zaburi 26 umurongo w'8 tahariho hariho Zaburi 26 umurongo w'8 Uwiteka nkunda ubuturo aribwo nzu yawe. Uwiteka nkunda ubuturo aribwo nzu yawe. Uwiteka we nkunda ubuturo kuko ariyo nzu yawe. Ubuturo ni inzu y'Imana, ahantu ho gutura. Turi ubuturo bw'Imana, n'Imana idusaba kugira ngo yongere itwubake. Tugomba kwemera tukaba ubuturo bw'Imana. Sema amen. Hallelujah. Urashaka kongera kubakika kandi byavuzwe ngo birashoboka. Urabishaka, reka Imana ibe ubuturo bwawe. Buturo niki mu magambo make nubwo namwe musobanura ibindi abantu bize. Na hantu witirirwa. Na hantu witirirwa. Iyo wavuze ngo aho kurya iyo uvuze ngo aho utuye wamara uhapanze si wawe. Ndaza kwasobanura. Aho utuye naho witirirwa. Iwawe bwite. Ahantu wubatse. Nawe ngera ibindi. Icumbi. Na ahantu ucumbitse. Hatari iwawe. Niho buzuhita ngo ni mu icumbi. Ushobora kwarara ijoro rimwe cyangwa ukwarara amajoro abiri. Kibabwira nabaye mu Burundi ahantu nabaye namaze imyaka 8. Ejo bundi nariko nkarikire mpantegurira isomo sanga muri iyo myaka 8 nacumbitse mu mazu 6. Ariko naragowe icugi. Mufate namwe amazu 6 nacumbitsemo mu myaka 8 ubwabure no kuvanga inzu nageze nimaramo nk'umwaka umwe n'amezi bakambwira ngo nisohoke. Bagende neza tuzahura. Ngiye kubasobanurira ibi bintu mu buryo bw'ubumana mutangara. Mbere ku buryo abantu bacumbikiye Imana. Iri jambo rito iri ngiri ku murongo. Hari wahandi ibyayishuriwe reka basomera iri jambo mbone kuja kuri ibi ngibi. 18 n'umurongo wa 2 a urasoma ayo nyine gusa. Dusome mu izina rya Yesu. Arangurura ijwi rirenga ati yego iraguye Babuloni ikomeye. Ihindutse icumbi ry'abadayimoni. Ihindutse iki? Icumbi ry'abadayimoni. Musigituma havuzwe ngo icumbi ntiyavuga ngo hahindutse ubuturo bw'abadayimoni. Nuko buriya Satani abadayimoni tibaza bagira icumbi, ntibaza bagira ubuturo mu muntu, ahubwo bamugira mu icumbi. Kubera iki? Bazi ko in time umwanya wari wose bashobora gusohorwa. Nta dayimoni zifata izigira ubuturo mu muntu. Oya, igira icumbi kuko irabizi nayo. Muribuka ko Yesu yabwiye barya abadayimoni bari mu muntu. Haravuga bati se waturetse duhuriye wakagira. Atiki duhuriye musoka. Batereka gatuje no mu ngurube basi. Tawovuga ngo ingurube zigira amapepo ariko niyo yagiye. Gusa si zose ndagira ngo iziribwa zo nta madayimoni azibamo. Ariko niyo yagiye. Ko Bibiliya ivuga ndayemera
hirya ya Bibiliya nta yindi komantere sinuhakana nuko Yesu yategetse amapepo ngo aja mu ngurube kandi ngo arazijana azita mu ruzi. Uzahindutse ingona. Cumi n'umunani n'umurongo wa kabiri. Reka rero nsobanura ibi bintu. Ese turacyari kumwe? Ngiye gusobanura ibintu bitatu. Abantu dutunze mu rusengero bari mu buryo butatu. Hari abantu baburiye Imana icumbi. Ndaza kubabwira ibiranga. Hariho abantu baburiye Imana icumbi. Nimara mbabwire abandi bantu bahaye Imana icumbi. Nimara mbabwire abantu ba gatatu bahaye Imana ubuturo. Nibyo ngiye gusobanura. Nidushaka dutahane kuri ibi ngibi nta kibazo. Ibindi ndabisubiramo ku mugoroba. Ese turacyari kumwe? Twoha Imana icubahiro. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nzongera mbubake kandi muzubakika. Iryo ni isezerano ridashobora guhinduka. Ntawo rihagarara imbere, ntawo ryitanga. Izuba niryo rihagarika n'imvura. Intambara uhura nazo ntizohagarika uwo mugambi w'Imana. Ariko icyo Imana ishaka igusaba, irashaka ngo wemere iguhindura icumbi ryayo. Ni wemera ko uhinduka icumbi ry'Imana, kukubaka biroro. Abantu bose bubakisha bari kure baza babiba automatically. Icyo si ikintu cyo kwirirwa unasengera ngo baze Imana. Wabona imfura ya hehe wohereza miliyoni 12 ngo namara ngo zose ngo reka wewe niko bimeze. Imana ntishobora kutwubaka iri kure yacu, iri hanze. Aya izishaka ngo twubake yamaze kutugeramo. Twahindutse icumbi, twahindutse ubuturo. Dusome ijambo ry'Imana ku icumbi. Luka, abantu baburiye Imana icumbi. Ni Bibiliya se kwizivuga byose. Ibice 2 n'umurongo wa 6 n'uwa 7. Ariko ni ibitangaza nono. Dusome mu izina rya Yesu. Luka ibice 2 umurongo wa 6 n'uwa 7. Haravuze ngo bakiriyo igihe cye cyo kubyara kirasohora. Aho abyara umuhungu w'imfura. Aho amworosa imyenda y'impinja. Yego. amuryamisha mu muvure w'inka. Aho kuko bari babuze umwanya mu icumbi. bari bagize gute? Babuze umwanya mu icumbi. Baburiye Yesu umwanya. Bamuburiye umwanya abura icumbi. Umwanya mu icumbi. Aba bantu murebe namwe abantu Yesu Kristo kandi bari babimenye ko ari umwana w'Imana. Bamarayika sandi bari baje, tibari bavuze amakuru ya nyenyeri yayoboye abantu ngo bamuburire umwanya, bamwima icumbi. Nyirya kanya gato bo badarwimanye. Kudufite abantu mu rusengero bimye Imana icumbi kandi bari mu rusengero. Bayobowe n'irari, bayobowe n'irari ry'isi, bayobowe n'ishari, bayobowe n'inzangano, tibakundana, tibitanaho, bari mu rusengero. Imana yabuze umwana. Ikavuga ati se ntiwumva n'icumbi base. Nigeze kuraza umushirisa akantu kimwe nigeze umucumbikiye. Noneho igihe tumaze kurya nuko barambwira ngo azayiba. Biracitse noneho. Kandi kera yageze mu rugo gatwamugaburiye. Azayiba ati niwe wa mbere muri tese. Nanje kera mba napanze imitwe. Yesu wacu uku araniba anibe ndapa. Tabwa niba kabisa. Nuko kubera ko nakundaga igitaramo ndamubwiye ntewe twebwe turaje gutarama none wewe ntangorane uryame ndaza ngusange. Ati sawa ndakibazo. Tikandi ga tuguma kwicara wenyine genda uryame. Aragenda. Nama ngwego umuryango shiraga komeo kubita ingufuri. Ndagera ndamubwira ndagukomesheje turareba nawe uribahe uracahe ni uracahe hariho plafo gahafunza arabomora umuryango se
aje kumukingurira ngarutse naho ndi yamenya amakuru ko nakomanze ingufuri kubera iki nari muhaye icumba ariko ari umubandi. Birashoboka ko twoneze yose ni kumukristo ukuramera ajanezerwa iteka ryose. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Ni kumukristo ajamera ajanezerwa ibiye byose. Iyo wahaye Imana akaba ubuturo, umuntu azanezerwa no mu bibazo, yaburara akanezerwa, bamutuka akanezerwa, bamubwira neza akanezerwa, bamubwira nabi akanezerwa. Sema amen. Amen. Ni muririmbyi aravuga ngo birashoboka ko twonezerwa n'umubihe. Tiwo bishobora utarahinduye Imana ngo ibicuma, Imana ngo iture muri wewe. Iyo wayihaye akabuturo birashoboka ko unezerwa n'umubihe bikomeye. Andyohera cyane abuki buryo angawe nabuhe mufite. Sema amen. Haleluya. Baraye bambwiye amateka yawe, nongera ndagukunda, ndasura ndagukunda, uri umugabo wakoze icyo ntarakora. Andyohera cyane abuki buryo angawe mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane ahumura neza. Ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane. Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Harandi amangwa azahumura neza, ni parfum nziza. Nimugoroba niko nababwiye. Sema amen. Amen. Ngo Imana yagushizeho igikundiro cyayo uzuhumura neza. N'umwanditsi niko yanditse, Paulo yaravuze ngo turi impumuro ngo izanira bamwe ubugingo, ngo abandi tukabazanira iki? Urupfu. Ngo ntabwo urabyobora ngo uhumura neza nkawe. Wanyimika nk'abo umwami w'ishanga rinini rite. Imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye. Sinzita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Bwana Yesu Haleluya. Bwana Yesu sinjita ku by'isi, Yesu aranyuze. Mwobasha mukabivuga ngo Yesu yarabanyuze. Yesu yaratunyuze kabisa. Iryo jambo mwabasha mukarivuga ngo Yesu yaratunyuze, sinjita ku by'isi. Umuntu yoshira amaranga ane kurwara rumwe, ushize irangi rimwe ntirihagije kutanyurwa, ashire hande kubera kutanyurwa. Uwanimika umwami w'ishanga rinini rite. Imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye. Sinjita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Sema amen. Amina. Ese wa musore umwe ni umushitsi umwe wari uri hano wari kuvuga mu ndimi cyane ku mugoroba ari he? Yagiye. Yesu ashimwe giswe.
sha warankwese nimugoroba kwese kabisa yarankwese pi nabandi bose buzuye imbaraga za Yesu ariko azaba umuntu ugukwega yarasenze gutya numva arankweze mbiyashitse none izuye wacu byagenze gute ariko yose azasenga komeze papa tabyo gucogora kabisa tugafitiriza ubyinjiremo bya seri y'ibireke komeze wigendera amen amen nzanguma nkabaza abantu kuri uko mfite amakuru yanyu hano hari abantu nzana amamperereza nzandeba umuntu burya nezerewe ngashaka mu banyamakuru kabona aranezerewe byenyewe nkabona ngamugane kamaze ya muntu ni mwiza reka mbaza amakuru yiwe bena nyine simvuze ngo abandi bantu bundi babanezerewe ariko azaba umuntu nyine unezerewe kumva nuko abacamanza 19:15 Luka ibice 10:34 kugera kuri 45 ibyakozwe n'intumwa 28:30 aho turacari kuri rya jambo abantu baburiye Imana iki icumbi tibishoboka ko Imana yakubaka warayimye buturo ukanayima habani no gucumbika ahubwo soma gusa abacamanza 15 Luka 10:34 45 ibyakozwe n'intumwa 28:30 hasome papa abacamanza 19:15 dusome mu izina rya Yesu haravuze ngo bakebereza aho bajya gucumbika i Gibeya agezeyo yicara mu nzira y'igihogere cy'umudugudu kuko ari ntawemeye kubacumbikira ntawemeye kubacumbikira tugeze kugenda tugenda n'amaguru tuvi Buvira tuja mu Ibogo turagenda ngo dushike ahantu twinjira kwa Gapita gani nkabo abantu bagazaje ngo ashika twimicumbi turahafa tugenda mu mudugudu turagenda tuja kwa mwarimu wikanisa ngo ashika twimicumbi turahafa mbwira wacu ti wewe ugira isoni ahantu hose niho hatuma tutahicara nakubwiye ngo twicare ku mbaraga kuranga yari uriya Simeyo Colonel uri nuko ndamubwira ngo tugenda handi gatatu wewe ubeseri niba dusohora ndanga soni turamatuye bayebe gutya abantu babagabo bafite ubwenge turagenda dushike twinjira mu nzu umwe hodi munatoka wapi tunatoka ku shule hapa Uvira munaenda wapi tunaenda huko nyumbani ngo mwende ngo tuje kwa mudugudu twavuye batwe imicumbi muni mugende kwa mwarimu ikanisa twahavuye naho ngo none mwabonye ko ari hano muza tituhava namamubwira we tituhava yama ngwamari yama yanga nuko twinjira mu nzu mubiri wacu nta mugabo wari urimo twicare hano hanze twicara hanze ndamubwira ngo wowe uceceke iyi nzu turayiraramo gushaka no kudashaka turicara twageze nka saa 12 saa moya iraba sinzi uwo mugabo nawe aho yari yagiye yari yatinze nyine nuko aragarusoba ngo lakini ngo nyibagaruso ngo amusikie ngo mnakapa ngo muende hatutatoka hapa mama hatutatoka hapa kandi uryo n'icumbi gusa twari ko dusaba yemwe twari tugiye kwatura ariko bantu b'imitima nibyo ngiye gusobanura abantu bazanyimana amashumbi ndababwira ibintu bibiri bizabibaranga nuko turicara saa moya iraba saa moya n'igice twicaya noneho umugabo barashitse aratubwira ngo jambo tutijambo munatoka wapi turi abanyeshuri ko turagenda twaje kurarana none se kubera iki mwicaye hano hanze twari ko twanga kuvuga niduhita tuvuga ngo umugore yanze yoba ari ndambara tutindangorane tunajua hapa hakuna baridi we umwingiye nyumbani noneho umugore abona turinjiye ariko mbona nyine asa nurakaye ngo arangize barasoka ngo basoka isinzi ibyo bavuze umugabo yamamura ngo sibyo kurya biri hatuzana ibyo kurya abantu barye tuba turariye ngo Mariya amagenda aradushakira ahantu arasasa uwo mugabo bari gusasa adushakira igitanda arasasa ngo Mariya ati mulale sa aratubwira ngo saa 9 saa 9 nitabawamusha ati kandi ndabaherekeza mbacisha yari yakubasirikare ati njewe turaziranye tu akuri ya mugabo Imana izamuhungisha mugora arahwera aho ngaho
azamvuga nti were turawuriye w'imbaraga turawuriye w'imbaraga kandi bene uwo mutsima ukunda uzuryoha umutsima w'imbaraga kandi uzurya ukawurya urakaye uzurya urakaye kubera ko bari abantu baza bimana icumbi bagira ibintu bibiri bibaranga. Abantu babiri bimana icumbi nugiye no gucumbika mu mazu asanzwe baza barangwa n'ibintu bibiri, bagira conditioning. Ese condition iki mu Kinyarwanda? Ibisabwa, bagira ibisabwa byinshi. Nigeze kuja gucumbikira umuntu umwe ngo arangize yamambwira ngo se ngufite abantu bangahe? Tise tiki wese ufite abantu bangahe? Tise bashaka hiki? Oya ngurumva hari mu Burundi ngurumva nyene ubashakira iki? Warabavyaye? Sanibuka ku kantu ngurumva ngo jewe ngo abantu benshi ngo sindabashaka none nabawe se tibaci umugani bamuzengu wanga abantu arakagira gute ngo arakababura nivamo amandi tasayimana icumbi timuka abantu bacumbikiye abandi muze mwitonde ejo nta wuzi ibyejo muze mucumbikira abantu mubabwire neza naburi faranga wihangane nawe ntizaziva mu ijuru. hari ahantu nacumbitse rimwe ngo mare toilette nyine ntiyabaneza nje kubwira nyine wadukoreye iyi toilette yama nsubiza umuntu azasubiza umuntu w'umugabo ufite urugo. Nari ncumbikiye abantu nari mu rugo twari nka 14 nari mfite abanyeshuri 8 ncumbikiye n'abana banje nanjye na madame ambwirana ejo bundi yaje kundi yambaza hano mu Rwanda ariko abonana na madame ndamubwira ndi nuko ari we mwabonanye nabanzaga nkamubwira njewe nta rugambo ngira ati wamubwira ndamubwira ngo n'umunsi tuzobonana nzamubwira nti burya tiwari kumenya ko ndi umugabo kuraceza wewe. Abantu baza bima Imana icumbi uzi uko bateye baza basaba Imana condition ngo nutagira gutya ngo nanje singira gutya ngo nugira gutya ngo niho menya kunkunda niko mwasezeranye n'Imana. Mwami Yesu Kristo ngo ndabimenya neza ngo kunkunda ngo niko Imana ibwira gute kurazana condition ku Mana ngo bari ngo ni uyicumbi uko nzaba ndikose Yesu nzagusingiza uko nzaba ndikose Yesu nzagira gute nzagusingiza na condition. Icya kabiri abantu banga gucumbikira abandi baza bavuga nabi ariko akazakubwira ukazubwira ngo none karabwira umubu ikizokubwira abantu muri bo nta maniramo aza gusubiza ukibaza ngo si umuntu n'umukristo cyangwa se umukristo. Nigeze kuja kure mu mukristo rimwe mu gipangu ngumare ndashika ndabaza ndese naka acumbise he batese muraziranye ti n'umukristo ariko sinavuga ko ari umukristo wanje banza mvuga ko ti n'umukristo nkaho nari ngiye kuvuga ngo turasengana bati mbe nguvuzike ti n'umukristo azeze murasengana yego iyo ariko nahuye n'ibihigo baramuvuga nabaye ngivuga ko ni pasiteri wiwe reka ta kandi ukuntu kuri none yagiye he tuzi yagiye ndibaza umukristo wahaye Imana icumbi yovugwa gutyo.
muraja gusoma ibyo byanditswe birabafasha. Cya kabiri twari tuvuze hari abantu bahaye Imana icumbi gusa. Ntabwo icumbi ari ubuturo, oya. Aba bantu bagira ishusho yo guhindagurika. Abantu bahaye Imana icumbi gusa, batamuhaye ubuturo, barahindagurika. Araririmba, yamara kuririmba ukamusanga mu buhanzi. Avuga ubutumwa, yarangiza kuvuga ubutumwa ugasanga karatukana. Arasenga, yamara gusenga akavuga nabi. Uwo muntu yahaye Imana iki icumbi, Imana imutuyemo kandi abantu bazababibona. Ariko ibyo agaragaza muri we, kuko Imana ifite icumbi, tiratura ngo iture ni marigire guti mwubake. Ugasanga afite izo shusho ebyiri. Abo bantu bahaye nico gituma muzamuna abantu batangara bakavuga ngo ariko naka ngo burya azasenga ngo ariko ngo burya azavuga nabi. Nukubera iki? Imana ntiratura muri we ngo imwubake, ahubwo Imana ifite iki icumbi. Ese birumvikanye? Ko biranga byumvikana nico. Haracumbi yacumbikiye Imana. Imana ntirahinduka ubuturo. Soma hari ibyanditswe muje kubisoma. Ibyakozwe n'intumwa 28:30, Mariko 14:14 na 15, Luka 19:7-8. Ibyakozwe n'intumwa 28:28 30. Ibyakozwe n'intumwa 28:30. Mariko 14:14 kugera kuri 15. Luka 19:7-8. Reka dusome Luka 19:7-8. Ibyakozwe n'intumwa 28:30. Mariko 14:14 kugera kuri 15. Luka 19:7-8. Reka dusome gusa aha hantu ho guha Imana icumbi. Tugaha Imana icumbi, Imana uzayihindure ubuturo. Uzaha Imana ubuturo kugira ngo ibone uburyo yongereka kubaka. Sema amen. Amen. Hasome papa. Luka 19:7-8. Dusome mu izina rya Yesu. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu azanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Sema amen. Amen. Icumbi umwanya muto gusa iyo wemereye Imana izisigikoze, ariko ikishaka nukuba ubuturo. Kwa Zakayo yamuhaye icumbi gusa ngo amare kumuha icumbi, yamamwira ngo agakiza gatashi wawe, kandi Zakayo ngo amare yamayihana. Kwihana iyo ni intambwe ya mbere. Ese turi kumwe? Nukuvuga ngo intambwe ya kabiri nukureka Imana ikagira gute ukayiha icumbi. Iyo imaze kugira icumbi muri wowe niho igenda igakomeza rero ikagukoza. Zakayo yahaye Yesu iki icumbi. Bimumvira mwiki ubuturo. Ariko dusome ikindi cyanditswe kimwe. Reka dusome ikindi cyanditswe kimwe. Mariko 14:14. Dusome mu izina rya Yesu. Mariko 14 no kuri 14 haravuga ngo, aho ari bwinjire mubwire nyiri urugo muti, umwigisha arabaza ngo, icumbi rye ririhe? Aho ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa be. Nuko ari bubereke icyumba cyo hejuru gishashwemwo giteguwe, abarimo mumudutunganiriza Pasika we. Yesu yatumye abigishwa arababwira ati mugende, kubera ko yari kwatinya nyine iminsi yari mibi. Muzosome hando indagano ni muri Matayo nimba atari muri Mariko nyine havuga ngo mubwire ngo mugende ngo murahura na ntuzi kwa ntuzi, kubera ko yari yangaga ica Yuda ko abimenya makuru, none aha yamuhisha Yuda nawe ntiyari yoroshe ukagenda wenyine. Nuko
yamavuga ngo mugende kwantuza, mugende muje kuntunganyiriza, mushaka icumbi aho tugira gute dusangirira Pasaka, kandi muraja mu cumba cyo hejuru ngo bashike uwo ntuza nyina ngo shika abahiki icumbi. Turi inzu y'Imana, dukwiriye guheza Imana ikaba ubuturo muri twebwe, tituyihe icumbi. Oya, mureke Imana ireke gucumbika ariko iture muri twebwe. Niba ushaka ko Imana ikubaka, ikakubaka, ikagutunganya, ikagushira ku murongo, ugahagarara neza ku rutare, ikagushiramo ibintu byayo, haleluya, Haleluya. reka Imana ibe ubuturo bwawe. Tugana ku musozo. Hari abandi bantu bahaye ubuturo bw'Imana, babaye ubuturo bw'Imana. Hari abandi bantu bahaye Imana, Imana ibe ubuturo bwayo. Nza nibuka kunda kuvuga uyu muzehe nyine nuko yaratashe kamburishe, yigeze kuvuga ubutumwa igihe mushiki wanjye yitabye Imana, avuga ubutumwa ico gahari muri 2012 aravuga ngo imbaraga yakiriye ngo muri 54 ngo nizo afite n'ubunye. Murebe 54 n'ibihumbi 2013 na 12 ngo nizo mbaraga gifite. Ariko nanje kuva nkijijwe 83 kugeza uyu munsi wa none ntabwo ndumva ko nasubiye inyuma. Gusa narakorozwe mu mutwe kubera gushumba. Abakristo barankoroga, muzamukorogana mwebwe. Korogana zamukoroga imitwe. Ariko uko natangiye nezerwa uburyo Imana yacumbise muri njyewe, sema amina. Kuva 83 kugeza none sinumva ko nasubiye inyuma. Igitaramo ni igitaramo, kurara mu rusengero no kurara mu rusengero, kwiyiriza no kwiyiriza, burakeye ni burakeye kugeza uno munsi wa none. Ntabwo ndicuza, ntabwo ndikanga ngo numve ngo nasubiye inyuma. Oya, niyi myaka iyo ndaye mu rusengero icumweru kimwe nza n'uyimaze mu kwezi, n'ukuri kw'Imana icumweru mu nzu mbaryama ni nk'ukwezi. Uryama mu nza ibyumweru 2 shitani iriho ukabona ko ari amahoro. Shitani gute basha muri ko bango muonesha isi muhaye muryama mugasinzira gute? Tibikunda, tibishoboka, ico ni impossible. Niba havuga ibintu bidashoboka nukuvuga ngo uryame kuva itariki imwe ugeze 30 muzanesha isi, tizashoboka gute? Ko nta mukobwa wo nkuriki agakurikira umuriro akamvugisha gute? Ko ndageze njana n'abazayifu, nta muhungu w'umuzayifu ngo negere akanegera gute? Tudafite imitekerereze imwe. No ushorerana n'umuntu utaje kumubwiriza w'umuzayifu, umwamushorerana ngumugire gute? Ko murajana ufa gufatana n'umuhungu si musaza wawe, si mubyara wawe, siki umwamufata kubitugu ngugire gute? Muje soni byari bihindutse, sinzi uko byari bibaye. Higamwe bindi muzi guhunga ibintu, nicyo gituma rero musigaye mufite ishusho y'isi. None se mbabazi winano niyo tekinike ya mbere gukizwe niki n'amaguru ugahunga. Ni muhunge bana bacu, ububona mudafite injana imwe, muhunge mubwire ngo titujyana tiduhuje. Reka guseka, kuraseka wosekera inyamaswa, wosekera indare yoza wamara ukayisekera. Ndakavuzaka kuva tere haleluya se kanireke ndabona
abantu batayiteguye neza ndasa n'uharibishije ahantu hamwe kuva 29 45 girasoze turagaruka ku mugoroba Zaburi 132 n'umurongo wa 5 kuva 29 45 Zaburi 132 n'umurongo wa 5 ureba hangaha Zaburi abari hureba Zaburi 132 132 n'umurongo wa 5 Zakariya ibice 2 n'umurongo wa 15 Zakariya ibice 2 n'umurongo wa 15 Ezekiel ibice 5 n'umurongo wa 11 murangirize muri Zefaniya ibice 3 n'umurongo wa 4 subiremo kuva 29 45 Zaburi 132 n'umurongo wa 5 Zakariya ibice 2 n'umurongo wa 15 Ezekiel 5:11 Zefaniya 3 n'umurongo wa 4 aha haravuga guhimana iki guhinduka ubuturo bw'Imana soma Zaburi gusa dusome mu izina rya Yesu Zaburi ibice 132 ku murongo wa 5 ntarabonera Uwiteka ahantu ntarabonera Uwiteka ahantu subira haruguru niko kwisi Uwiteka ibukira Dawidi imibabaro ye yose yuko yarahiye Uwiteka indahiro la brigade meya frita bitans click bulane manda lura piki flidenias sema amen narahiye Uwiteka ndarahira we hari ibintu tukwiriye kurahirira Imana ukayirahirira ukayibwira ngo iki nakivuye uburundu ndakurahiriye kundandahiro twashizeho nico girimo gutoba mubona tugenda dusubira inyuma ariko warahiye abayara ngaho papa kurasoma neza ese aryo mwambwiye no mudiyakoni mudiyakoni mwiza soma Bibiliya kandi uko ari abantu bafite lisansi hano batoshobora gusoma Bibiliya murahari nimuvuye ngo yego turahari soma yahize intwari ya Yakobo umuhigo komeza papa ati nukuri sinzinjira munsi y'ipfundo ry'inzu yanje sinzurira urutara rwanje yego sinzaha amaso yanje bitotsi yego n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ntarabonera Uwiteka ahantu ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo sema haleluya ngo sinzigera sinzira sinzaha amaso yanje ngo ahunikire ngo ntarabonera Imana